aho kiringiro by'ubuzima waraduhaye mana waraduhishe mana waraduhishe waraduhishe kwararwaye mana uradukiza haleluya mana shi mana shi ante nanjye mfite ibihamya uyu mwana wanjye nuwa kabiri yarwaye mu gigo afite imyaka ine agira ubumuga bwo kutumva no kutavuga ariko ubu ngubu akoresha icyongereza cyo haleluya imana ishimwe dufite ibihamya amen Zaburi nshya. Yeah.
Natwe dufite ibihamya.
Isezerano, wazaga,
Yes, you're right, you're here.
haleluya tubanze dutere haleluya hazitatu ubundi twica tumushime tumurane yakoze imirimo tumushime tumurane
ntagihwema kutwereka urukundo rwayo amen haleluya amen amen Oh, could you?
Fashion, who fashion, and he was a team.